Wahisemo neza kubana natwe kuri Top 22 Media YouTube channel, aho tujye kubagezaho ikiganiro The Story. Ni ikiganiro kizajya kibagezaho inkuru zidasanzwe kandi zitangaje ziba zivugwa hiryo no hino kuri social media ndetse no mu binyamakuru bitandukanye bya hano ku isi. Inkuru yacu reka tuyihere hano mu Rwanda, aho umuhanzikazi Asinah wamenyekanye hano mu Rwanda kubera indirimbo zitandukanye yakoze zikundwa n'abantu benshi, yabashijwe impamvu adashaka umugabo kandi Riderman wahoze ari ex wiwe mu munyenga w'urukundo bahoze bakundana yari barutse ndetse akaba afite abana babiri. Iki kibazo Asinah Ella yakibajijwe n'umufana we ubwo yashyiraga hanze ifoto imugaragaza mu myenda migufiya. Uyu mufana yabajije Ella agira ati, ariko sha wowe kudashaka umugabo ntuzi ko ex wawe abyaye kabiri harimo n'imanga. Uyu Asinah Ella na Wendazo bakundanye imyaka itari mikeya nyuma baza gutandukana, ubu Riderman arubatse. Reka ikiganiro cyacu tugikomereze kuri Kanye West aka Ye, nyuma yo gutandukana na kompanyi zikomeye ku isi zirimo Adidas, Gap ndetse na Balenciaga iherutse gusesa amasezerano nawe. Uyu murapa amaze guhomba akayabo katabarika ka miliyoni 246 z'amadolari mu gihe kitarengeje iminsi itatu. Aya mafaranga ni menshi, yashyize mu manyarwanda ukajya kubara wahata umutwe warwara muzunga guhita upfa ako kanya. Ku ruhande rwa kompanyi ya Adidas rukomeye ku isi yasinyanye amasezerano nayo kuva mu mwaka 2013. Adidas ni uruganda rw'Abadage rusanzwe rwamamarizwa n'ibyamamare bitandukanye ku isi kandi mu ngeri zitandukanye, harimo n'ibyamamare mu mikino itandukanye na filimi ndetse n'ibindi. Babinyujije ku nkuta nkoranyambaga z'uru ruganda, Adidas yashimangiye ko impamvu y'iseswa ry'amasezerano na Ye ari uko akomeje kubiba urwango. Adidas yavuze ko itakwihanganira amagambo yose abiba urwango, niyo mpamvu kwahisemo gutandukana na Kanye West. Aha Adidas yakomeje igira iti, ntabwo yihanganira abapfobya genocide y'Abayahudi ndetse n'andi magambo yose y'urwango. Ibitekerezo n'ibikorwa biherutse gutangazwa na Ye ntibyemewe, imvugo z'urwango n'ibindi biteza akaga bitandukanye n'indangagaciro za sosiyete yacu. Iyi sosiyete ifite icyicaro mu Budage yavuze ko yahise ihagarika ubufatanye ako kanya, ikarangiza amasezerano y'umusaruro w'ibicuruzwa byakorwaga bya Yeezy kandi igahagarika kwishyura Ye na sosiyete ye. Mu gitaramo cya Kanye West aherutse gukorera cya Paris Fashion Week mu Faransa, yaserutse yambaye ishati yanditseho amagambo White Lives Matter. Ibyo byatumye byemezwa ko ari amagambo yo kubiba urwango n'ubuhezanguni. Ibi byatumye n'imbuga nkoranyambaga z'uyu muraperi zirimo Twitter na Instagram zihagarikwa. Kuri ubu Kanye West yavuye ku rutonde rw'abaraperi batunze agatubutse nk'uko ikinyamakuru Forbes yisanzwe gikora urutonde rw'ibyamamare, aho Ye yavuye kuri miliyari 1,500,000,000 y'amadolari mu mwaka ushize wa 2021 akagera kuri miliyari 400,000,000 z'amadolari. Bakunyita dore umuntu abati ari abakiremani. Ye aherutse kuvuga ko nubwo byose byagenda uko akirwa Kanye West, Kim Kardashian akaba ex we yaramuhumurije aramubwira ati, humura nzabamari ntamvura itagwa ngo ihite kabisa. Reka dukomereze inkuru zacu muri Nigeria. Umupasiterikazi wo muri kino gihugu washinze itorero Life of Faith and Possibility Ministry, Veronica niko yirwa, yaciye igikubo ubwo yavugaga ko igitsina cye cyasizwe amavuta ku buryo umugabo baryamanye ishuro imwe ahita akira. Uyu mugore uyobora itorero ahirwa asaba muri leta ya Delta avuga ko kuryamana nanjye kuko igitsina cyanjye cyahawe umugisha bifasha abagabo batabyara guhita bikemuka. Veronica nyina mwiza we, none se ahubwo Veroni na kuntu washinga icyiciro cy'iryo torero ryawe hano mu Rwanda, abagabo ko turi benshi nako ko ari benshi n'ukuri mbega urusengero hashya. Umva icyo nzi cyo n'uko urusengero rwakubita rukuzo ko rwabarungana kose. Reba abajene, urubyiruko, ingaragu, uri kumva, abakoze divorce, abatewe indobo, abagabo bubatse, abaca inyuma abagore babo, abamotari, noneho bo baba benshi cyane mu rusengero no mu gutura bakatura mbere cyane hamwe n'abakarani. Na papa nuza ntabwo yacikwa aya materaniro kandi afite abana batatu, ubwo nyine yaza avuga ko ari ingumba atarabyara. kandi arubatse. None se ubwo urwo rusengero basenga bakajya baramya, ariko uko byumvikana nabyo kwiga ijambo ry'Imana birimo. Mbona buriya tajya bura muri uru rusengero yajya nitanga cyane saa moya niza numva k'inyuma. Umuhungu wa muzika yaba ari n'umudiyakoni ukomeye cyane, umuteja igitumbwe
sawundi zimbata kunyonga igara amanuka kandi binateza imanuka ukisanga mu kinamba ndamona ari izindirimbo twajya twiririmbira ari kamwe gusa reka kwikomereze none se uruva mico the best yabura mu materaniro reka na deficit oya ngo Mr. Kagame sigaho twajya turamye gute aha bajya bazinduka bagakora na protokola wugo uyu mu pasiterikazi serubwo yari arimo kubwiriza yatanze nimero ze ku buryo umugabo ufite ikibazo wese yazamuhamagara bakabikemura niba na uzishaka nyandikira inbox nzibure uretse kubivuga mu rusengero Veronica yabishyize no kuri Facebook avuga ko abagabo banyuze mu babare buri kuri isi nibwishi cyane twarababaye n'ukuri twarababaye akomeza avuga ko Imana yamwohereje ngo ababohore gabo barushye nimuze mukizwe Nao mu gihugu cya Ukraine mu karere ka Vinnytsian umusore w'imyaka 24 witwa Alexandre yemeye gushyingiranwa na nyirakuru wa mubyara we w'imyaka 81 kugira ngo atajya mu gisirikare Alexandre yakiriye ibaruwa yo kujya mu gisirikare mu gihe cy'umwaka akajya mu karere bakabimufashamo gusa aya mabwiriza nabwo yarebaga abantu bari kwita ku bagore babo bafite ubumuga ubwo ubuyobozi bwamenyaga ibi bwatanze ikirego ariko biba ibyo gusa kuko Zinaida Elarion Ivona afite ubumuga butavuzwe ngo bityo umugabo we akaba atamusiga ngo ajye mu gisirikare ngaye ngoko ibi bigasa nabwa bwoko bumwe bwa hano mu Rwanda rwa kera abasinga ngo bangaga bagatinya kujya ku rugamba bihatikaga amatugunguru mu kibuno kuwa mbere ubwo hamenyekanaga inkuru yica mugongo mu gihugu cya Nigeria umuhanzi Davido yapfushije umwana we w'umuhungu wari umaze iminsi arwaye nyuma y'urupfu rw'umuhungu wa Davido umuhanuzi Samuel King yasabye uyu muhanzi kwitonda agasenga kuko ashobora kuzabobaho ibindi bitari byiza uyu muhanuzi yari yarahanuye ko ku itariki 7/2022 kwari amakuba arimo urupfu no gupfusha ashobora kuba ku muryango wa Davido muri uyu mwaka nibyo byabaye ku munsi wo kuwa mbere ubwo hamenyekanaga inkuru yica mugongo kuri uyu muhanzi ku mwana we yitabye Imana uyu muhanuzi yanavuze ko atari byo gusa kuko ngo no mu mwaka utaha 2023 Davido natisubiraho ngo yihane azahura n'ibindi byago bitandukanye uyu muhanuzi yagize ati uyu ni umwaka ukomeye kuri Davido kugeza muri 2023 ariko reka dusenge kurwanya kubera urupfu rwugarije umuhungu we Imana yamishuriye ko bizabaho niba amasengesho adakozwe ndabona ati na ya nk'imenyeso by'ingenzi kuri ubuhanuzi muri video nyinshi zacicikanye ku mbuga nkoranyambaga intumwa Samuel yavuze ko hashobora kubaho ibintu bibabaje cyane kuri Davido bizaba mu mwaka 2023 yavuze ko yakiriye ubwo buhanuzi muri Mutarama 2022 hasigaye iminsi mike ngo abushyire hanze ku ya 7 Mutarama kandi impamvu yatinze nuko yashaka kumenya neza ukuri kw'ibi byago kubwe igihe yatangaga ubwo buhanuzi abantu batekerezaga ko ari umuhanuzi w'ibinyoma wifuzaga kuba icyamamare ariko ubuhanuzi bwerekanye ko afite ukuri yakomeje amusaba gusenga kandi avuga ko azabona uburyo bwo kugera ku muhanzi Davido kugira ngo amuhanurire birambuye iby'ubwo buhanuzi Nina dusubiki ikiganiro cyacu cy'uyu munsi reka tuzahura ubutaha ni buri wa gatatu no ku wa gatandatu buri cyumweru uzajya ugikurikirana kuri Top 22 Media komeza ukoresha share na subscribe kuri iyi channel mwakoze kubana natwe ndi yakizimana Emmy Shalom